Yumvire yewe iryo banga n'umuntu yarabuze mu ibanga madame Mukafaranga we agakomeza gusaba inzego zibishinzwe ko zamugaragariza irengero ry'umugabo we abo ufata kugira ngo amugushakishije ese ubwo mufite icyizere ko yaba ariho none se ko twazibirwa ni nyine kubera kwiringira imana ubwo turumva pano kuva bwana Nyirinkindi yabura umuryango uvuga ko na moto yatwaragaho abagenzi batazi irengero ryayo kuva mu mpera z'umwaka ushize kandi 2019 kugeza n'ubu hakomeje kumvikana bya hato na hato baburirwa irengero imbere mu gihugu bamwe banafatwa imiryango yabo ibibona ariko inzego zikavuga ko bitazwa aho baherereye eh bagira ubusanzwe rya Amerika ikigali iwanyu mu ntara ah birumvikana nuko bigenda nanjye nuko byangendekeraga bakagenda babuzabuza bavuga ngo ntibazi aho barafinda se kikuba Fred aherereye kandi nyamara abo bahakanaga zabaga ari inzego z'ubutegetsi uhereye no ku nzego zibanze ku rwego rw'umudugudu n'ushinzwe umutekano ku rwego rw'umudugudu birumvikana no ku kagari birumvikana aho ngaho ugasanga biratangaje no ku rwego rw'umurenge bakabigenza batyo byavaho no ku rwego rw'akarere noneho wakomeza no ku rwego rw'igihugu bagahakana noneho yo birangije no ku rwego noneho rwa polisi y'igihugu no ku rwego rwa CID no ku rwego rwa National Intelligence noneho tusubiye ku rwego rwa polisi tugendera kuri polisi zirunaka zireba umutekano w'abaturage haba mu karere runaka ku rwego rw'umurenge runaka rw'akagari runaka n'umudugudu runaka kandi buri rwego rugira uhayobora
kandi bahanahana makuru bakayasangira, ariko bose baba bavuga ngo ni mu ibanga rikomeye, kandi nyamara bo yo hagize ikibabaho barataka bagatakamba bagatakambira umuhisi n'umugenzi, bakabihanahana no kuri WhatsApp bakwirakwiza ayo makuru no mu bundi buryo n'amazuru urudacya, abantu bakababuza no gukora n'imirimo hirya hino ngo umutekano wapfuye. Nyamara byaba ku bandi bo ibintu bakabyorosha ngo bari mu perereza, iryo perereza ridashira, kandi nyamara wenda n'imodoka yamutwaye babona n'izo nzego zibireba zikanabimenya, ariko ntibabitangaze bagakomeza kubigira mu ibanga. Urugero nge nashini motiwe nkaha ahahoze segiteri, ubu hari Centre de Sante, ibitaro birumvikana byahubatswe, basenye segiteri yahakoreraga. Segiteri yari yarubatswe kuri leta yo kwa Habyarimana hariya mu marembo y'umuhanda uzamuka muri militare polisi umuhanda ujya Busanza. Ubwo aho ngaho iyo Centre de Sante niho bayubatse, niho hahoze segiteri batarayisenya yabanzi ba akagari. Yako kagari kaze kwimukira hano mu mudugudu n'ubundi uturanye n'uwaka indege turimo, ariko ahagana hepfo ntugana ku murenge wa Nyarugunga, aho niho kimukiye kugeza aya magingo niho gagikorera, ariko umurenge wo uracyari aho leta ya Habyarimana yari yarawubatse. Birumvikana n'inyubako ni nayo igikorerwamo ntiravugururwa. Birumvikana aho ngaho niho yahoze ari komini ya kera ya Kanombe, ariko ubu baze kuyihindura umurenge wa Nyarugunga. None akagari bakita akagari ka Kamashashi, birumvikana bitewe n'umudugudu aho ikirenge cy'umuturage kiba kigeze. Ni muri urwo rwego rero muri demokarasi yihuse impirimbanyi ya politike y'amahoro, nk'uko ndi umunyapolitike mwiza w'amahoro umusaza Barafinda Sekikubo Fred, umunyapolitike w'ukuri w'akataraboneka, twashinze ishaka ry'uburyo Heruda kuhiga ibisubizo by'ibibazo byugarije u Rwanda n'abanyarwanda baruturiye, n'ibibazo byugarije abanyarwanda bari mu mahanga hose, uhereye ku bihugu bihana imbibi n'u Rwanda, ibyo hafi n'ibyakure, ugakomereza no mu mahanga hakurya y'amazi magari ku isi hose. Ruda ntigira umupaka, ni ku rwego mpuzamahanga mpuzamakungu hose turahabaye. Umuruda cya muruda kazi cya karuda gato katarafata irangamuntu, ushobora kugasanga USA, Washington cyangwa New York cyangwa ahandi hose, na za Brazil ushobora kumusanga umuruda ari mu gihugu icyo ari cyo cyose ku migabane yose yo ku isi. Birumvikana akora nk'umuganga avura, akora nka mwarimu, birumvikana yigisha, ashobora gukora nk'umucuruzi ku rwego runuru.
mujehogeo ichina chiria ashobora gukora nk'umuntu wagiye kusigasira amahoro mu gice kinini ku isi ya Rurema abasigasira amahoro ntaho tabasanga ntaho bakumiriwe kugira ngo bite ku mutekano birumvikana ni muri urwo rwego rero muri Ruda usanga umutekano tuwitaho waba hafi n'abakure birumvikana tugenda twadivansinga hirya hino kugira ngo tushobore kumenya n'abaruda bacu uko umutekano wabo wifashe baba bo hafi baba bakure ibyo byose ni ngombwa biba bikenewe muri Ruda twe turakurikirana ashobora kuba ari iyo hose arwanya ihohotera n'ihohoterwa iryo ari ryo ryose mu gihugu icyo ari cyo cyose buri muntu wese aba ashinzwe kureba neza no kwitegereza no kwirinda anitwararika kandi bifata neza babi intangarugero icyitegererezo cyiza intangarugero ku rwego mpuzamahanga kugira ngo bizamure azamure n'igihugu bashingiye aho bari hanyuma igihugu cyacu cy'u Rwanda kibari ku mutima ni kuri urwo rwego rero Ruda yahagurutse kugira ngo itsinde ibyo byose hanyuma itsindagire ibigega ibitsindagiza ibyiza gusa umusaruro mwiza mwinshi kandi wakaranga kakataraboneka ubwo bwiza bw'akataraboneka bw'umusaruro w'abaruda n'abaruda kazi notoroda duto tutarafatiranga muntu hirya hino ku isi ugasanga niyo ntego yacu n'ubundi bagwisha mu marezo neza umusaruro ukaba mwiza baruda tukishima ku migabane yose ku isi amakuru tuba tuyafite abashimutwa abakubitwa abahohoterwa mu buryo bona buriya ariko abacu tubari tubigisha kwirinda kudahohotera umuntu uwo ari wo wese yaba ari umuruda cyangwa atari umuruda uwo hafi n'uwakure bazaba intangarugero nta kwihora nta kwihimura ahubwo bamenyesha amakuru yose kuri headquarters za Ruda hirya hino ku migabane yose igize isi ya Rurema kuri satelite hafi ku makode buri muntu abafite ku bayobozi b'abaruda n'abandi nzego zitandukanye uko bashinzwe umutekano birumvikana muri Ruda rero tukorana ubushishozi umurava umwete kandi imirimo twerekeze amaboko tuyikorana umuhate n'ubushake birumvikana baba abanyeshuri bagiye kwiga mu mahanga abaruda nibo basabasa birumvikana abigisha bagiye kwigisha mu mahanga abaruda ni basabasa imbere mu gihugu naho abanyeshuri hirya mu gihugu hirya hino mu turere twose 30 nta hatari umuruda cyangwa umuruda kazi no kuvuga n'ibyahakorerwa byose tuba tubizi n'ubutababwira ariko twe byose tuba tubizi satelite hafi rero umuntu buri ahantu afite kode mu kigo runaka ibihabera byose tuba tubizi ni muri urwo rwego n'abo bashimuta abantu impunga banyaze umutekano yo zihohoteye umuntu ziba zibwira ngo zirimo gukorera mu ibanga rikomeye cyane kandi nyamara ibyo barimo tubayoka ni ukutababwira
ni muri urwego rero abaruda ntibahubuka nta n'uburwayi bwo guhubuka bagira baca bugufi nk'ikabutura ukabibeshaho bakigira abarezi kandi ari abarezi barerera isi yose bakayirera mu bushishozi kandi bakakemura ibibazo by'abavandimwe bararamye nta vangura nta kurenganya nta karenganya mu kirundi no mu kinyarwanda birumvikana turwanya bribationi ruswa corruptioni uburiganya muri ruda ni uburyohe ni ishaka ishaka riba ari impuzamiryango yose imiryango ku isi y'abaruda n'abarudakazi n'abatari abaruda ariko b'inshuti zacu nabo twabahaye ikaze kandi imiryango ihora ikinguye ku buri muntu wese ufite irangamuntu mu Rwanda araza akizira muri Roda hanyuma twe tukakora iperereza tukamenya byose mu ishaka ryacu tukoresha ubushishozi no kwihangana no kwihanganirana ni nabyo twigisha abantu kugira ngo twubake inkingi z'ubumwe birumvikana bwa kiremwa muntu demokarasi yihuse tuyibakengezamo impinduramatwara muri demokarasi yihuse inkubiri ya demokarasi n'umurindi w'iteka wiri inyuma niyo mpamvu demokarasi y'abaruda yihuta ni inkubiri koko muri iki kinyezana cya 2021 n'ikinyagihumbi cya 2 umutekano kuri satelite hafi kuri Y3 @ruda.tk umutekano turawukurikirana cyane kugira ngo tumenye ibibazo by'abarimu hirya hino tuhereye hano mu Rwanda mu karere k'ibiyaga bigari muri Afurika yose n'isi yose hanyuma turebe abasirikare bose haba hano ababa no mu mahanga Afurika yose n'isi yose tushoye kureba buri gikoresho cyanditse ku muntu n'akazi dutrakinga tureba icyo akimaza nimba gikoresha guhohotera umuntu ibyo byose tugomba kubimenya tukamenya intwaro zose ziri ku mugabane wa Afurika intoya n'inini ibikururwa ibikururuka ibikambakamba n'ibiguruka n'ibiseyeya ku mazi ibyo byose ibitabwa mu butaka ibiba mu mazi birumvikana ibiri mu nyubako runaka amagereza kuko tuzayasenya byari ngombwa ko dushinga satelite tujye tumenya neza umutekano wabaya legitishwa n'abo ngabo bashobora kuba aribo bafite mu nshingano kurigitisha abantu hanyuma bakigira nyoni nyinshi babihakana niyo mpamvu twe mu gukora iperereza twafashe hasi no hejuru nkanjye perezida wa Ruda nk'uko natangiye mbabwira ko ku rwego rwa polisi inyarugunga bashimusi bamaze kumpamagara no kunshikira banzanye mu kamodoka k'umweru bamanukana ku murenge wa Nyarugunga ngo baze babaza abapolisi baho ko banzi bemera neza ko banzi babategeka ko bamfunga baravuga barafinda se kikuba Fred turamuzi ntitwamufunga hano kuko ntituzi icyo twaba tumuzize ahubwo mwe abamufashe mu mujyane ntibari bambaye imyenda
ya uniform ya gipolisi cyangwa ya gisirikare ngo menye ni bantu ki. Birumvikana bamaze kwanga kumfungiraho ku murenge wa Nyarugunga kuri polisi posti hari, polisi station hari, kuri posta ya polisi ikorera hano ku murenge wa Nyarugunga. Birumvikana bahakaniye baramubwira we wa mujyana aho ukorera, aho mukorera mwe mukabari mwe mu mufunga, ariko twe hano ntitofetaho twamufungira. Ni muri urwo rwego rero yankubise mu modoka. Birumvikana ubwo aranshushubikana aranjyana, yari yanze ko tuhagarara iwanjye mpamweke tujyeyo tunabaze, yarabyanga anyuza mu kajagari tunyuze kuri ako kagari nasobanuye kuva haruguru hariya tuvuye ku murenge wa Nyarugungwa ukorera hafi yo ku murenge. Birumvikana aho ngaho ni muri urwo rwego. Halo halo. Eh, mumeze mote? Yego yego. Nagira ngo ugure mapura kanini. Yego. Nabonye ko mama dizine akana hanze twera fiki. Yego. Aragenda bakabona kazashaka nabonye kanini. Byaciyemo. Ndabona rero ko amafaranga agomba kandi kuboneka neza. Yego. Eh, ajyane nde? Babu yafite abanyine ngo nengo tuyipapura kware gahunda kujyana ngo tuwere baba zajya kujyana. Eh, byarakunze noneho aze? Byarakunze aze? Yego? Yego? Yego. Navuga ngo yabanza kajyana umunyeshuri. Yego. Tugasigara dushaka ko twabona ayandi. Yego. None akazatureza ko yimaze gutanga mitiweli yifata ukaza na marugara nga muntu mukuru w'umuryango. Yego. Ubwo nicyo gisubizo we akomeza agenda ariko yitwaze yayindi. Yakwitwaza yayindi. Yego. Yego. Nona akaza tukabitegeka tukareba ko tuzongeranya. Yego. Rezi wenda kafite makeya na ifite hano n'icumi. Yego. Rume na aramuza afite makeya na yamuha akagenda byose abi. Yego. Arasuka afite makeya n'icumi n'ine. Yego. Ewe na kamboreza. Eh. Ahubwo ndaza kubabwira. Yego. Yego. Nta bundi butumwa barahageze kandi batubwiye ko mwabafashe neza. Yego yego kandi bose no kubakira neza. Yego namwe murakoze cyane. Eh ariko wibuke. Umva. Umva ni akaje hagira nomero ya telefoni guhamagara ngo yitabe nganyuma ngwe kubwira ngo ze tubonanira hanaha izo zibari impunga banyaza umutekano. Zirimo kugenda zihiga nomero z'abantu runaka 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 babashimota. Amakuru muyamenye kandi mugende muyahanahana igihugu cyose. Ee, ubwo nanyazaza mu byo kuwa gatandatu ku mugana.
Sawa sawa ubwo ni muri urwo rwego ntiyakajye hagira inomero ya telefoni guhamagara bahamagara n'abandi bose ngo duhurire aha ngo turabashaka ngo muri hehe utamuzi mutarasezeranye mutarabivuganyeho kirazira izo n'impungabanya z'umutekano ziri muri Repubulika y'u Rwanda zirimo gushimuta abantu. Sawa sawa umutekano hafi kuri satelite. Birumvikana tugomba gusigasira umutekano w'abaturage bose izo mpunga abanyaze umutekano zigahagarikwa hirya hino nicyo cyatuzanye turishaka impuzamuryango impuzamiryango yose uhereye ku buri muryango wa buri muryango nta bintu byo guhohotera abanyarwanda abanya East Africans naba USA to United States of Africa to leta zunze ubumwe za Afrika kabiri haba no guhungabanya umutekano we ku isi izi mpungabanya z'umutekano zumva ko zimaze kuba abasore ba cyane kugira ibibaraga byinshi ariko utakorana ubuhanga ukorana ubugome uko ugira ubutindi ku mutima no ku bwonko ubugizi bwa nabi ugashimuta abantu bakaburirwa irengero turabamaganye kuri satelite hafi abasirikare bajye basigasira umutekano n'abapolisi b'inyangamugayo mujye musigasira umutekano mwese izo nkunda mugayo mugende muzimenya buke buke hanyuma kuri satelite hafi natwe turaza tuzigenzure umuntu kuwundi n'ibikorwa by'amanywa n'amazora amasaha 24 abanyarwanda ntabwo bazashirira ku icumu ry'impunga abanyaze umutekano imbere mu gihugu mu mahanga hose abantu bakaburirwa irengero nje barambayeho inshuro zirindwi zose mfatwa ni ya munani hari ya Kicukiro santire abasirikare b'abakomando bo kwa perezida wa Repubulika bo twarahahuriye bo bahita banshira ku ruhande barambaza byose ndababwira uwo ndiwe nabo bari babizi ko nari umunyapolitike w'amahoro abo bo ntibanjyanye aho bansanze banjyanye ku ruhande ntibanasakuriza mu ruhame gutyo cyangwa ngo bakore ibindi baparika ikimodoka gitata bose bavamo banjyana ku ruhande turavugana bo barikomereza ibyo nta kibazo abo ukabona ko bari mu nshingano z'umutekano ariko abandi bigize impunga banyeze umutekano biyambika civilian bakikinga mu myenda y'abaturage bagahungabanya umutekano w'abaturage n'abasirikare ugasanga bashimuta n'abapolisi bashimuta n'abasirikare bashimuta n'abaturage baba civilian ibyo byose turaje abo babigize umushari ibi bishi bishaririye bizaba uburyohe one day one time bizava ibyo byose tuzabikuraho bigira ubuntu birumvikana tuzakuraho imisoro bakore bakwakwanya batere imbere biteze imbere ubucuruzi butere imbere mu Rwanda buri muntu agubwe neza mwese mugubwe neza yakataraboneka akatangaza uburyohe bwiza budatera diabete umwimerere uwiteka
Ha handi waribona. Isiga siri uburenganzira bwa kiremwa muntu. Bazazibona. Ha, abaruda. Kwafasha hasi no hejuru. Pavoma porafo. Impande zombi. Twarubatse, birubakitse, ruda. Irubakitse. Hatazagira n'uyitiranye zo mpungabanya z'umutekano. Amateka rekaze. Bakirane n'amateka y'Uwiteka, umurindi w'Uwiteka. Bazabibona ibyo byose. Ibyiza bizanesha ibibi. Ikiza igihe cyose kizanesha ikibi. Satelite hafi kuri wa eshatu akadomo ruda akadomo tike haho warikura ishaka nyashaka impuza miryango niko bimeze cyukuri cyukuri igisubizo cyukuri birumvikana ni muri urwo rwego rero Nagiye nshimutwa izo nshuro nasobanuye haruguru zigeze kuri umunani birumvikana kuko eshanu zabaye successful baranshimuta ngenda niga ubwenge birumvikana ebyiri barahusha rimwe Ahoho twarumvikanye nabo bakomando bari bamfashe gitata cyabo mvuye ku karere ka Kicukiro kwa meya nshaka amadosiye yo kujya kwandikisha ishaka ryanjye rya politike ruda muri RGB barantumye akana kariya Banumye n'umutima w'urushishi. Nkora ibishoboka byose bakajya banjujubya. Nagera ku karere ngo ntibabizi. Nasubira kuri RGB ngo bitangwa na karere. Gutyo gutyo. Muri make. Imyaka yose narazengurutse. Hirya hino. Inkweto zanjye zirinda ziramushakorenga. Kuramushakorenga ni uguhengama. Niyo mpamvu muzabona perezida wa Ruda izo nkweto twazise vewiti na hama kuko ntaho zitangezeze nshakisha ibyangombwa by'ishaka Ruda ngira ngo mukeba wacu azaduha ibyangombwa twasanze mukeba w'umuntu adatanga ibyangombwa arakuburabuza ni kaburabuza muri make niyo mazina ye bwite Ni muri uru rwego rero twasanze mukeba w'umuntu nakiza mwiforeza. Tufate inshingano mu minwe yacu mu ntoki. Tufate inshingano mu bwonko. Tufate inshingano no mu bworo bw'ibirenge. Turibaza tuti uwo mukeba wacu we yanditswe nande. Yanditswe na Habyarimana tureba NRM ya Museveni Uganda yanditswe na Bobote na batitokero rutwa turareba genda tusuzumanisha ubushishozi tureba Kabila mukuru nishaka rye bakiriwe na mambo tuseseseko Turasuzuma tukugerera hirya hino muri Sudani tugukubitira muri Libya tukubutse Bagdadi aho ni muri Iraq
turareba ese tugenda tuyogoga buke buke tuseyeya kumazi kubutaka tugatambura mu kirere tugacaho tusuzumye ibyo ku butaka ibyo ku mazi no mu birere twaze gusanga ba mukeba ni baringa babi cyane ntibakwifuriza no gushyira karaso ku mubiri ni impungabanya z'umutekano ziba zumva zarafatishije zarakomeye nta muntu uzabanyeganyeza bazabaze yidamini dada mu gihumbi kimwe 1979 ayo ni amateka yabayeho ni muri urwo rwego rero amateka nimba yarabayeho hari na leta ikaze cyane mu Kiyovu cy'abakire ikaze cyane ifite abaparakomando ariko ntabwo bumvaga ko impunzi zo mu nkambi hirya hino zishobora kwikusanya zikaza Ikiyovu cy'abakire bakagitwara n'ahasigaye hose bakahuzura inzu bakajya benda bandikaho ngo yarafashwe ngo hano hari imbwa iryana ayo ni amateka yaranze u Rwanda n'abanyarwanda mu myaka mike hano imaze gutambuka kandi bikiri n'ibindi bikiriranga bikiranga abo bantu biracyari hari n'ibindi biracyakorwa baracyabikora ariko abaruda tuzanye gahunda nziza zitari izo zose zabo bantu bigize karampenge umuntu yaharanira kugira ngo impindukeze ya bose ahubwo ikabiye bwite impinduka ye bwite igihugu akakigira umutungo we bwite n'abenegihugu akabagwatereza bose hamwe n'igihugu bakabibigwatebye akabagira abacakara bibihe akababurabuza akabatura bufuni buhoro ibyo bitangaza ya negativity turabyamaganye hakenewe ibitangaza ya positivity byubaka naho ibya rushenyi turabyamaganye tubyamaganiye kure nta handi wabona runda rero nicyo gisubizo cyo kuri siyo kurase ubuyobozi butoroka kuwiteka atarubwo butegetsi bwa siyo tekinokurase ubutegetsi butekinika gusa butekinika abaturage buhutaza amanywa n'amajoro batunda abantu babashira muri gereza babashimuta ni muri urwo rwego kwishimutwa ryanjye inshuro nyinshi aho hose nahuye n'uruva gusenya akamodoka k'umweru karankonkobokanye mpaka kikiciro tunyuze hariya sonatibe turakata nk'abajya kikiciro santire banyuza kuri sitasiyo y'esansira aho ibanza bankengeza iyo bagenda bankatisha bangeza ahantu bafungiye mu nzu efete bikuta birebire birebire cyane mu kazu numero gatatu umuryango wa gatatu ku ruhererekane umurongo w'utwo tuzu turimo muri special bankubitamo bakubitamo ingufuri ubundi ntibigeze bongera kugaruka icyumweru kirenda kirangira nta n'umwe ugarutse izo mpungabanya z'umutekano banaga umwo ngo mfiremo imana inkingira ubuzima imfatira iburyo n'ibumoso imana irandinda nzahara nzahajwe n'imbeho n'inzara birumvikana ndakubetika imibu iransogongera irandya nzahariramo ubugizi bwa nabi ariyo mpamvu runda yahagurutse kubera nagiriwe nabi ngagariramo ngwa muri koma
nta untabara naze gukurwamo ndi muri koma banyarutsa kwa Gasana Emmanuel wari warampamagaye wampamagaza ntumyaho kwitarike sheshatu kubera uburenganzira nagombaga no gusaba ngo gukora urugendo rwa politike rw'amahoro kuva Kanombe tukanyura Remera Sonatibe Rwanda Gisi no kumuhima na Nyarugenge twamagana ibyo guhindura ingingo y'ijana n'imwe y'itegeko nshinga ko ari twe twari tunakuriye oya mwitorwa ry'itegeko nshinga kugira ngo natwe twishimire hoya yacu kuko twamaganye kudatorwa kw'itegeko nshinga abaturage ntibabitoye ahubwo ni tekinika bakoresheje batekinika bo ubwabo barara babitekinika buzuza ubuseke babeshaho siyo tekinokorase nokwekora n'abatekinikaje baratekinika umuntu waba waramusenyeye amazu kuva kera akagutora akagutorera ibi uba waramufunze akagutora akagutorera ibi waramucuze bufoni buhoro akagutora akagutorera umubuza gucuruza umunyagutwe umutemberezi abacuruza uduconco utunaturiya ubunyobwa amagi ubasoresha abantu barabarambiwe no mu matora yose yabaye muri iki gihugu uyobora kino gihugu ntabwo yigeze atorwa na rimwe tuberurire mube mubeze abanyarwanda bababize kuri te mujye mubesha abanyamahanga mutekinikabo ibipapuro barara babitera ibikumwe bakuzuza epa utubokisi dukarito barangiza bajya kubarura ngo babarura amajwi bayasoma ku mugaragaro bakajya basoma ngo nefuper nirya barafinda bakaribarira muri fuper bakajya bavuga fuper nibo bari imbere nibo basohorora ibupapuro basoma banagaharia basoma banagaharia basoma banagaharia barafinda tahari ngo abirebe cyangwa abandi bose abo badahari kuko ibintu byose babyihererana nibo bakoresha amatora nibo bayabarura nibo bayasoma nibo bagenda bavivura hariya ku bipankarate ku gikuta ngo FPR yati kandi nibyakanaka byose bakabitwerera FPR ku mugaragaro ibyo byose nagiyeyo twakoze iperereza tukora ibishoboka byose amatora yo mu Rwanda kwakorwa turabizi neza bingana na 600% nta na rimwe rero bigeze batorwa mu byukore n'Imana iyo dosiye ya Repubulika y'u Rwanda y'amatora y'u Rwanda arazwi nta mugisha afite n'ubutegetsi bwaho bwiyimika nta mugisha bufite niyo mpamvu bukora nk'ubutaratowe nk'ubutajya butorwa n'abaturage kuko ibyo bakorera abaturage basa nkaho babivuna bihora kuko batajya babatora kubera babahemukiye babahemukira babacura bufoni buhoro babasenyera amazu yabo bababurabuza mu nkiko babazengereza amagereza bakubuzuzamo n'abana babo abana bose baba mu Rwanda bakaba mayibobo kubera ababyeyi babo babafunze babakeneshe babishe batandukanye n'ababyeyi babatazaho bari ababyeyi barabashimuse njye umuryango wanjye waraburiwe irengero ryanjye abo bose bari mu kaga kimwe nk'abandi banyarwanda bose kano kanya bashobora kuba barabuze ababo barashimuswe imbere mu gihugu cyangwa babakuye no mu mahanga hose kuko aho nari mfungiwe kwa gakinya hari n'abo bakurura bakurwa mu mahanga bafungiwaho hari nk'umugabo bari waturutse Tanzania hari andi bari bakuwe Zambia abo bose
bara aho babasambisha ibyo byose narabyiboneye busaza ukuri eh ibi bintu siyo tekinokrasi rihohotera kiremwa muntu kirazira kikanaziririzwa amanyanga mushire hasi agapira kinyanga ako gapira kamanyanga mugashire hasi mumanika amaboko hejuru n'amaguru hejuru mukubita amabuno hasi ngo ba mwemere cyaha musaba abanyarwanda imbabazi kuko mwabahemukiye mu buryo budasubirwaho birumvikana mwese abo bireba abanyarwanda mubaha amahoro namwe mugira ndi n'ababakomokaho bazagira amahoro hanyuma mwiyizire muri ruda mwese tubakubita icyuhagiro muba abaturage beza ba Repubulika y'u Rwanda tubahe imirimo nta bushomeri tuzabetesha nk'uko mwe mutagize icyo mumarira abandi usibye kubabonabonesha muba turabufoni buhoro uwo mutareze ingenga gitekerezo iyi niriya mumurega iki na kiriya mukamurega kwari igipinga cya leta nimbugiranye nawe ikibazo nk'uko agufungiye inzira ari nawe uguhohotere akajya no kugushimotesha kwa gakinya kuko bene waba aribo bakorayo abana be bagore be abagabo be gutyo bene waba inshuti zabo abaturage bakabagura bakabashimuta ishaka nyashaka ruda lirahasesekaye ako karengane k'ibiheka turaze tugace iteka muri Repubulika y'u Rwanda ntibizongera ukundi gereza tuzazisenya abaturage bose batahe kuko ni inzira karengane tuvuze ngo tufunge abakoze ibyaha twahera kubashimusa abantu bashimuta abantu mu Rwanda kandi igihugu kiri muri demokarasi ngo kiri mu bwibohore cyabonye ubwigenge bw'ubwoko bubiri bw'ingeri zibiri ibihe bibiri bitandukanye ngo ubwigenge bwa kera ngo ubwigenge bwa vuba ibyo ni ibiki byose ni ibiryabarezi ntacyo bimariye abanyarwanda nta munyarwanda wigenze keretse uwo wizihiza ubwo bwigenge ni uba warigenze yarigize n'ikigenge aho kubandi akatsura bagenzi be bufoni buhoro ngo nuko yakabye ngo yafashe igihugu igihugu se ni umutungo bwite w'umuntu cyane kibari igihugu cya rusange cyabo mu byumva kimwe nabo mutabyumva kimwe ni cyabose abakuru n'abakiri bato abayoboka n'abatayoboka iyo sirikari mwese mugomba kugubwa neza nicyo amatora bereraho kugira ngo abeho noneho utsinda bavuge ngo uwo ni umurwana ashaka koko n'ishaka ry'amahoro ryatsinze n'ishaka nyashaka perfect competition but in Rwanda there is no perfect competition in political parties or in national elections baba bikorera ubukwe bwabo n'ubundi barabitangaza ngo bizava amatora baba babizi urumva babica n'ingengo y'imari y'amatora yubusa murakoze kubw'iyo ngingo urumva amatora yagiye kuba bashimuta abantu kuko babona ko batabashigikiye icyo gihe baragorwa amagereza aruzura baba bayobozi bakorana nabo bose barabashimuta bakabahohota ngo nuko bari kubipakurura batabashigikiye icyo ni ikibazo n'abaturage bakabashimuta kubera bagiye babahohotera babakeka ko batazabatora bakabarega ngo babiba ingengabitekerezo baba bafite ubwoba ko bagenda babivuga ko babahemukiye hirya hino kandi abaturage imiryango yose bizi buri muryango mu Rwanda y'ubugenzi uyufite akarengane wakorewe bose barababaye kandi bababajwe n'abantu runaka urumva ba bo bigira indyohe abandi bakaba mu buzima bw'umushari muri firigo
mubukonje mubutita intambara y'ubutita abanyarwanda bayimaze igihe kirekire barabonabonye ubwo nje banjanye bankubitaho muri gereza kwa Gasana Emmanuel bantera ha masero maho mviriyemo na nganga hukiye banjana kwa Gakinya nkubitamo iminsi 120 naraburiwe irengero fast red n'abana banje batazaho merereye bongera kunshimuta banjana kami bongera kunshimuta banjana iyo mu rugwiro eh bongera kunshimuta banjana mwigorofa ndende ya etaze ya fime hafi na stade ya Remera aho makubitamo iminsi 120 akagenda batekeneka babesha ngo ya ntibazaho naburiwe naburi naburiye ngo naburiwe irengero batekeneka babesha fast red harahatageze muri CID National Intelligence police zose yarazengurutse bamuhakanira kandi banyuma baza kwivamo baza kufa kumusabiranga muntu yanje ngo ayibahe ngo noneho ngo barayishaka ngo bamvure nawe abatega kanu arayibaha arabakurikira bashiraho ingenza bahita babona tekinike bakora satelite hafi zabakurikiraniraga hafi nta makuru babaga baza impunga banyaze umutekano kugira ngo bajye kuyikoresha ibyaha kubera ndi umukuru w'umuryango bajye kuyandika bayijyanye Kibagabaga bayishira mu mafishi kubera ririya vuriro rya Kibagabaga niryo bakinira mu game za politike zo guhutaza no gushimuta abantu abo bakubise babaho giriye nabi babajyaniye kwica nkete ngo barabavura kandi babateramo imiti yo kubagira amatente kubonona ubuzima no kubaroga ibyanyuma niba nakiruka bazabe nta bwenge bagifite ibyo byose nanjye naho Kibagabaga barahanshimutiye niyo mpamvu muzasanga nabafatiye nibye nibimenyetso byose nagiye mbyegeranya banshimutiye muri etaje ya Remera ngiye kubaka ibikoresho byanjye bagumanye batansubiza ubwo bari barahamfungiye barangize aho kubimpa baranshimuta banshimutira iyo Kibagabaga uko bagiye bategura nkurikirana mu mavuriro hose naze gusanga amazina yanjye n'umuryango wanjye barabishizeho ngo nitujya tujya gufata imiti bajye badutera batwandikire baduhe imiti y'uburozi ibyo byose rero amakuru turayafite nuko imiryango ikora bo bashaka ibintu bijye mu miryango y'imiryango yabo gusa ntibifuriza abandi amahoro murakoze cyane kubw'iyo ngingo abashimutaje turabamaganye abashimuta abanyarwanda turabamaganye abanyarwanda baburirwe irengero bifite ishingiro haraba bashimuta bahari impunga abanyaze umutekano mumbarize ku Gasaraba 250 7 8 3 4 6 2 barafinda Sechikubo Fred perezida nya perezida batazaba bese umunyapolitike mwiza wa mahoro byambayeho bangiriye nabi ababurirwe irengero koko baba buri wirengero nizo mpunga abanyaze umutekano.